Yambo, nizere kuri kwikinira. Ibintu se bibaho? Kuva kera yaryamanaga namugaye, baraza barakubeshya, bambuza kubikubwira. Niki na sorry taka. Niki ntabwo ari mushiki wa Morgan. Jesus Christ. Burya yabaga mu Noneho. rugo, yabaga mu rugo nk'indaya yiwe, birirwa baryamana, birirwa bakorana ibintu byose. Ndaho ngaho ndabyihanganira kuko nta yandi mahitamo nari mfite. Iyo nari kuza kuhava, mama nta kundi kuntu yari kuvuzwa, ko umugani niwe wavuzaga mama. Nabyemera nkihanganira ibyo bintu byose, ko noneho numva ntacyo kuramira pe. Niba noneho yagize ntamuterera. En plus aramutwitiye. Jesus, ibi ni ibiki koko? Samu. Umubyeyi w'abandi turamukangura. I'm sorry. Nanze kubikubwira, mvuga ngo ndamere urugo rwanjye rudasenya, kuko yari yambwiye ko bitazasubira. Nyambo, ntabwo nzi ko nabyakira none, ntabwo nabyumva. Nyambo, ibintu uri kumbwira ni ukuri? Hmm? Ukuri kw'Imana nibyo. Okay. Ibi nibyo bajyaga bambwira ngo abanzi bawe bakuri iruhande, bari bakuri hafi, simenye ibyo ari byo. Nyambo, ihangane, ihangane nyine, ubwo ni urwandiko nyine. Se muri ubu mu gusara, ahubwo ni kumva nshaka Morgan ukundi. Ni ukwihangana nyine, gusa njye ndi kwibaza ibi bintu. Imyaka yose nabanye n'abanyamitwe nk'abariya, nzi ko ari abantu bazima, none reka niki. Nyambo, ihangane, nta kundi, nta kundi, ni iby'iyi si none. Use umubyeyi w'abandi noneho nakanguka ukabimubwira ubwo Kandi biragenda. aribyo byatumye mera gutya. Wenda ntabwo yabyakiriye, wenda yagize ko kubyakira ahita ariko umutima umufata. Yahangana, yahangana, ariko ibi bintu bagomba kuzabiryozwa. Nyambo, yihangane, sibyo? Wajya ufunga mwana. Karibu. Karibu, zarageze mu nzu munsi. Asa nkaho ushaka kunsuhuza. Cyaza murizingura pe. Igitoki muzakimara? Muze. Nase ko utabishyize mu gikapu. Wakagombye kuza gutyo nta no kunsuhuza nta. Twavuganye kuri phone. Nuse kuri phone se twari turi kurebana gutya byiza. Nk'ubu tuvuganye kuri phone uragira ngo usuhuze. Isoro, ntabwo uzi ko nkumbuye. None se si nari. Nta no kumpobera. Icyo ntabwo bigezweho. Okay. Icya mbere ni ku mutima. So nyine agahobero ntarebe. Urishyura angahe? Urukundo. Gusa njye ntabwo ndi burya. Ntabwo narera kwa muganga. Wapi? Inzu nyuma byose nafashe byose Ubundi bimanga. ndajyana isorori imwe. Ni ibiki bigura ibitoki n'ubundi wa? Oya, natetse akavange kameze neza pe. Imvange y'ibiki? Ase ubwo ibyo birakureba kwezi. Nyine wowe nugeraho nyine uragira. Ase wambabariye ukabyara we. Ibi bintu ni ibyabo kwa Harya ngo muganga. urankunda. Ndagukunda ariko wanze kumpobera, wanze kumpobera. None uri kwiyishyura. Yego, ndi kwiyishyura. Bireke ngaho, panga ibyo upanga, none ndabitwara mu ntoki, panga ibyo upanga ni igicuma cye. Simusuje ku ngufu. Akamoso buriya mu bintu bisuhuzanya akamoso ntabwo kabamo. Icyo ari cyo cyose pfa kuba mfashe igice kimwe mu mubiri wawe. Murakoze. Nizere ko utongera nyine kwaga kunywa kuri iki gikoma. Ni igikoma ni icyayi? Umugabo unyweye igikoma ntamenya igikoma. Cyayi ibyo ni amagambo mwamuzana tutazaturuka. Tutazakunda igikoma nkanjye tukabishwanira. Ni igikoma. Ntabwo nkinywa. Ese ubujage ebyiri ubu ngubu mu gikoma. Ubu se niho wibutse ko riso noneho uzanywe n'amahoro. Ntabwo uri data wowe. Ariko ubundi ubuza hano gukora iki? Ubuza hano gukora iki? Ndakwanga. Nimba unyanga se uza hano gukora iki wazajya wikubira mu rugo? Iki kintu ki ariko uri umusazi. Nakunda uri amaraso yanjye. Ushobora kuba ariko baraguhumana. Nuko uri umuhungu wa sogokuru. Baraguhumana. Bitaba ibyo ngibyo wowe nta n'ikintu mbaza kureba ngaha. Mba ndi kubikorera sogokuru wanjye. Wasanze sokuru akaba ari wowe. Reka kubera wowe maze kuba nk'ikihebe hano. Kuko imirongo yose naguhaye. Ariko niki nakumariye? Njye nta n'imyaka 10 yari kumara aha ngaha. Niki nakumariye mu buzima? Okay. Niki nakumariye mu buzima? Wamariye? Ntacyo. Njye nta kintu nakumariye n'imishahara yanjye yose wirirwa urya aha ngaho. Njye n'imirongo buri munsi. Wowe se urya iki? Nturya ibyo nasize nkoze. Wakoze iki? Ibyo wakoze birahari njye mbiryaho. Cyane ibirirwa binesha umutwe binsenyera. Yego. Ubu wavutse ungana utyo? Ntiwavutse uri uruhinja rutazi no gukambakamba. Rero nibyo uri kunyishuza. Imyaka umaze amahanga uzi isukari unywa hanga icuruza amafaranga kigura wowe. Kikubye kane iyo tunywa hano hanze wowe. Umva mu Caritas weretse ngo bwisungure. Mbwira icyo waje kumbwira nako. Ibyo najeje kukubwira nuko hano ni wahinjira. Ibyo uri kurwanira byose ntacyo bimaze. Ibyo nakubwiraga ko ushaka kugira ngo nkoreshe amakosa n'undi uri kurwanira byose. Ntabwo umusozi bagiye kugura. Ntabwo umusozi bagiye kugura. We indi wawugura. Hari umukecuru ngo ugiye kugura uwo musozi niko Bobo yambwiye. Umukecuru? Hey. Umukecuru umeze ute? Ndabizi se. Umukecuru ugiye kugura ngo uriya musozi deja bamaze no kudisikita ku mafaranga. Uwo mukecuru rahira ko uwo mukecuru atari wa wundi wasuye hano. Rahira ko atari we. Uri kujijisha kugira ngo turi njyewe icyo mbaza umusozi Sama yababizi ko urimo zahabu. Kuse yabizi akawugurisha. Ariko urumva ibyo mbaza koko bifite ishingiro. Wabuze ko ufite umusozi ungana na Huye. Ukawugurisha uzi ko muza ubwo ari haragurisha nyine nk'imisozi isanzwe iteyeho amashyamba y'ubutayu ntazi birimo indani. Ubwo biragenda gutumuka. Biragenda gutesha. Komite mpinduka umusazi n'uburoko bugiye kundya noneho bikanunuza bikarangira. Niba ugura ko bagirana inyandiko ya burundu noneho ubundi abandiho nduhira ikigoko. Ukimara kumenya noneho bagiye kugurisha urumva bimeze gute? Urumva wowe utuje koko? Kandi nakubwiye ibanga yuko harimo ndani. Hafi makuru kubyibuha cyane koko uzabona ikote rigukwira. Nuko ntabwo mbona imipira inkwira. Ko mbona imipira inkwira. Nuko ugenda ubyibuha niko ugenda uba mugufi cyane nicyo kibazo. Ese ndabeshye dore uko ndeba kuri kwimana. Ni ukuvuga ngo ikibazo bagabanyije amagambo. Uzabona ikote uzajya kuryikoreshereza. Ry'iki se ubundi? Nukomeza kuba kubyibuha mugufi wika. Nta kuntu wareka kumishuninga kuba uri mugufi. Okay. Urongeye. Uri muremure shere wanjye uri muremure no kuri. Shere wawe ugira shere mugufi. Ngira shere wanjye muremure. Wowe ureshya ute? Njye ndi muremure ma. Mu bitekerezo. Of course. Ngo rero ugira. Uzi ubundi ni washaka ko bijyana cyangwa washaka kumbona? No kukubona. Ngo ubibike rero. Oya. Abo bashonje kwa muganga nabo bari kwayura. Gira bataragira mwana. Nswaye tukareba nayo iminota 5. Twagiye. Rero uraseka mbere. Ntangiye kuvuga. Nyine mbwira ubundi umeze ute? Sha, Wariye se? Ijoro nibwo nakurose. Mana, nyine twabyaye impanga. N'ukuntu wabaga undeba, izo nzozi numvaga ntazivamo neza neza. Bwana bukarira bukarira bukarira, gafata kamwe nanjye ngafata akandi, urumva? Ugahita ugafata ukagenda ukamureza igikoma ukanzanira. Nese zo guseka igikoma. Nyine umwana akanywa igikoma. Hoya, nyine byari saa 9 z'ijoro. Njye narabyaye impanga, agahungu n'agakobwa. Nawe noneho bararira, ngomba nyine kubaha amabere. Yewe data we, inzara yanyishe. Uhita ugenda ujya ugafata kamwe ugatwara gutya, nyine ujya kumurera. Usuzugura umuntu uzasuzugurira.